Chéri. Ehe. Umva hano. Ubwo gutangiye gutonara mu gitondo we. Chéri. Ubwo baye iki? Ngaho unyumvire. Ndashaka biscuit. Biscuit se singiye. Ngiye. Fata. Mvana imbere we. Umwana arayanze. Iyo miteto uzanye hano rero. Umva. Ndashaka icyondo cyo kurigata. Icyondo nanone ariko sha reka nkubaze. Icyondo yaheze he? Fata icyondo, fata icyondo rwose. Suko nigendere. Umva. Utaza n'ibintu by'imi umva mbabarira ujye ubweshagura gahoro uragira ngo indenge izavemo. Okay, ry'icyondo itavamo ry'icyondo. Nyine ndashaka urwiri rwa rundi rwo mu kabande rw'umwana wanjye ari gushaka. Urwiri rwo mu kabande ngiye urabona ndi buve hano nkiruka nkajya mu kabande ngiye. Aho uruzingo uhetsemo hano mu nda. Utindi ndayangira avamo irukanka wokabyana we. Ubwo namuheto ngo nashatse nguru rwiri. Nururya rukakumera mu nda. Ariko reka ngo wagiye ugahera ubu kuko mbabarira umbwira uzi ko nyine fata nguru rwiri rwose naruguhaye. Ubundi unkure iseseme. Areba kuntu kunyagiza wagira ngo nge ndi ipunda yawe ngewe. Uzi ko wagira ngo ndi imfungwa yawe ngewe wamfungiye ndi muri gereza yawe. Ndumva nkumbuye icyuya cyawe cyo mu kwaha. Ye? Ako waritubaritse koko. Waritubaritse pe. Wigize akadenesi. Kwa muganga niho kubujije kubwira umugore utwite nabi ndashaka icyuya cyawe. Banzo ry'ibyo binonko nizo njwiri ndikubyihumuriza. Eh? Ndikubyihumuriza. Areka kuntera isese. Ndashaka icyuya cyawe. Ndagucapa rwose pe. Ni ukuri kw'inyanya ndagukubita ndakazica amabere. Ukumva ufi nihumuriza bukwaha kwawe numva icyuya cyawe. Ihumuriza ibyo binonko ndekura. Cyangwa kuramo iyi shati nyisigare basigara ndi kwihumuriza. Reka njye kukuzanira iyo nambara iri mu nzu. Rekura. Irukanka. Fatwa, ugafatana amaguru. Fata. Suko. Noneho wowe unayiyorose. Kugira ngo utongera no kubwejagura rekura se. Ako wagiye ukora ibintu neza. Gutyo. Umwuka uheremo kugira ngo amaraso ntabwo ari gutembera neza mu mubiri. Rekura wa musore. Uyu mugore ariko ubundi utwite nyabingi. Menye iwanyu barakuroze. Reba ikirenge cyabyinye nyine massage masa amaraso atembere neza. Umwana yicariye impyiko none dore nabyimbye ikirenge. Ariko sha ndumva ushaka no kundukaho. Dore reba ukuntu nabayegira impuhwe. Nyine ndekura. Nyine icara hano. None ndicara njye wamfasha ugafatana amaguru. Rekura nyine. Kuncika uri.